Ndabasohoje ikaze nanone kuri Birakoreka. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Hari ukuntu uba ufite abana noneho ukabona hari ibihe bitaba byiza kuri bo, hari amajwi arabahamagara, hari mbese hari imyuka mibi muri makeya igenda kuri abo bana, kandi burya Satani rigahiga abana cyane. Ntabwo abakuru bibagiwe n'ababyeyi babo ntabibagiwe, ariko Satani ahiga abana cyane. Isengesho buri mubyeyi ajya asenga yashinganisha abana bagira imitego myinshi, bagira ibigusha byinshi, bagira ibishuko byinshi bidasize n'abakuru. Ariko burya umukuru iyo agiye mu ibyo ngibyo nyine abaza ubwenge, byaba ari akazi. Ariko abana bagira imitego myinshi. Hari abana bagendana iwabo, wenda bafite ibintu runaka, bafite izindi mbaraga bakoresha, noneho kubera ko baba abana basurana, ba babyeyi baba abana bafite ibindi bintu bakoresha, imbaraga z'umwijima, ugasanga babihaye k'uwo mwana, umwana agize ikibazo bitewe no kugendana n'abandi. Kandi abana bacu ntabwo bazabura kugendana n'abandi, ariko shinganisha abana. Mubyeyi, umwana ajye kuva mu rugo wamushinganishije afite uburinzi, ari umuriro. Sengera isengesho ku buryo umwana wawe aba umuriro, ibiganza bimukozeho n'ibyo birozi byabo n'ibiki bishye. Amaraso ya Yesu ajya batwikira. Mbese boga amaraso ya Yesu, amazi bakarabyamo amaraso ya Yesu, amazi banywa amaraso ya Yesu, imyambaro bambara uyimese mu maraso ya Yesu. Nshuti, umurozi aguhigira umwana neza neza agacika imbaraga. Ahangaha rero icyo ngiye kubabwiraho, icya mbere ni isengesho, byo ni ngombwa. Ni rwo rukuta uhagarara imbere, umwanzi ari inyuma akaguhiga akakubura. Kandi hari urukuta nibura rwa santimetero ariko akakubura kubera urwo rukuta rw'isengesho. Isengesho risenya inkuta nini cyane abanzi baba barubatse ku buzima bwacu. Icyo si icyo mbigisha, icyo ngicyo cyo ni ikintu mumenyereye, ariko kandi no kukavugaho ni ingenzi. Gusenga ni ubuzima, ni bwo buzima burambye butarimo ikizi, ibyo byose. Hanyuma rero ahangaha ugasanga umwana afite ukuntu acika intege, arwaragurika, cyangwa se wenda ni urugero nk'ikintu nk'igisimba kikaza kikamurya. Kumbi ntabwo kimuriye kubera yuko wenda ari indi mpamvu, ni ko kwa kundi bashobora kuvuga ngo iki kintu cyari gatumwa, cyangwa se ari nk'ikintu bohera ku muntu, ugasanga yarari mu bandi ariko inzoka ikamurobanura ikamurya. Ibyo ni ibisanzwe, wenda ari nk'ahantu bakinira ziri, birumvikana. Ariko hari ikintu ubona gifite iki kikizanye, cyangwa se wenda ni ikintu kikamuhubukaho, ukabona ku ruhu haje hameze ukuntu. Uyu mwana ukabona ni wa wundi utagiye ugira amahoro, wa mwana rimwe na rimwe ucika intege, mbese wa mwana ubuzima bwe ubona bwajwemo. Ufata uru rubuto kokonati, uyu munsi ni rwo navuzeho, ugafata amazi yarwo ukayimena ukareya amaso yayo. Kandi nimujya kugura iz'umuti, mujye mureba izifite amaso atatu, nizo ziba zuzuye. Kuko n'ubundi ziriya zidafite amaso atatu usanga zifite utuzi duke cyane. Hanyuma rero umaze gupfumura ijisho rya coconut cyangwa se inazi, harimo nawe njya numva ngo ni inazi, biterwa n'uko umuntu abivuga. Icy'ingenzi ni uko humvwa icyavugwaga. Ahangaha rero wamara kwipfumura, ugafata amazi ukayashyira mu isafuriya ukayateka akabira, asigaye yariyo yose nta kibazo niyo ukoresha. Noneho ya mazi ukayakarabya wa mwana, niba ari hahandi agize ikibazo, ubona mu minota itanu yonyine. Iyo uwo mwana ari ikintu kivuye ku mbaraga z'umwijima, iminota itanu yonyine bihita bishira. Niba ari ugututumba kwa kundi ku mubiri nk'uwahiye, cyangwa se niba ari utundi tuntu twaje, duhita tugenda. Hanyuma no kuba yayakaraba ubwayo, kwa kundi agenda acika intege, bigeraho bikagenda bishira, ntumenye ko bya bintu byigeze no kumubaho. Ariko ibingibi ntago ka kantu nanyujijemo ko kuba warumwa n'inzoka, ntago ibingibi bikuraho ko warumwe n'inzoka atajya kwa muganga ngo ahabwe imiti yica ubumara bw'inzoka.
keretse wenda nko kubindi tuno tusimba dusanzwe cyangwa se nuko gucika intege kunda ariko bivuye ku mbaraga z'umwijima umwana wawe arakira pe bino bintu byo kuruhu cyangwa se kuno kunta basa n'uhwekereye noneho wanamubyutsa akanga kubyuka ukabona mbese yagiye ari mu isi ye aramaze urayamukarabye iminota itanu yonyine umwana ahita yeguka mwakoze kubana nanjye ukunze ibyo mbagezaho kora subscribe like na comment sharing no ku bandi ndabakunda cyane imana ibarinde.